Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze mwe mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya Kigali Infoto bagezeho gatanu kuri gatanu umunsi ku munsi na makuru abakomeye cyane na makuru agaruka ku mirwano ikomeje guhuza ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 mu rugamba rutoroshye rukomeje kugenda rugwamo benshi bangiza ibintu ndetse n'abantu abakomereka bo ni benshi abagwa ku rugamba ni benshi uyu munsi turi tariki ya 10 ukwezi ko ni kwa 11 umwaka ni 2023 na makuru akomeye cyane tugiye kugaruka atwibanda ku makuru yaramutse kuva mu gitondo cy'uyu munsi kugeza kuri aya masaha turimo tubagezaho iyi nkuru kuri uyu munsi rero icyo ngiye kubabwira nuko rwose haramutse agahenge mu birindiro byose bya M23 ndetse no mu birindiro by'ingabo za FRDC habyutse igisa n'agahenge kuva mu rukerera rw'uyu munsi nta mirwano yabyutse yumvikana icyakora nanone nta wamenya isaha n'isaha imirwano ibishobora kubura dore ko imirwano y'izingabo ikunda gushozwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndaza kukubwira ko rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu yamaze kuba yakunguka abandi barwanyi benshi cyane abarwanyi babarirwa mu bihumbi byinshi bitubutse n'abarwanyi bagiye gufata training mu gihe cy'ukwezi kumwe gusa hanyuma mundi bakaza bakiyunga kuri Wazarendo ibi byose rero mu byukuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gutangaza ko iri kubikora mu rwego rwo gushaka uburyo yatsinsura cyangwa se yarimbura burundu inyeshyamba za M23 zitayoroheye habe na gato rwose nk'uko amakuru abakomeza kugenda abigaragaza umunsi ku munsi natwe tukihuta tugira ngo tugende tubamenyesha ikijya mbere n'abarwanyi rero bashyashya bakomeje kugenda bajya mu mahugurwa cyangwa se mu myitozo y'abaparakomando hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikaba biteganyijwe ko abangabo bazakora amahugurwa mu gihe kitarenze ukwezi kumwe hanyuma ubundi rero bagahita begura ibirwanisho bagahabwa imbunda n'ibikoresho hanyuma ubundi rero bakajya ku kibuga cy'imirwano guhangana n'inyeshyamba za M23 zigize akaraha kajya he ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dore ko umunsi ku munsi ariko zikomeje kugenda zigarurira ibirindiro bitandukanye kubera iyo mpamvu ndaza kukubwira ko rero Minisitiri w'intebe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasabwe gusobanurira abaturage muri rusange impamvu umutwe w'inyeshyamba M23 ukomeje kwigarurira ibirindiro byinshi cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru menshi mfite kuri uyu munsi ndaza kukubwira ko rero Bertrand Bisimwa uyu nguyu ni perezida wa M23 rwose uyu mugabo nawe yagize icyo asaba ibitangazamakuru mpuzamahanga ndetse n'ibitangazamakuru bikorera imbere ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru ni menshi cyane nuko M23 nanone yaje kuba igira gutya igatangaza ko ifite umukoroneli uyu mukoroneli rero akaba yari uwo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko magingo aya ngaya icyo ndaza kukubwira nuko yamaze kugira gutya rero akiyunga ku ngabo za M23 mu buryo bwo guhunga akaba yarazihungiyeho rero nazo zikamwakira ubu ngubu nawe akaba abarizwa mu ngabo za M23 ibyo byabaye ku mugoroba w'ejo ndaza kukubwira ko kandi nanone cyo kimwe ari undi musuriyetona nawe undi muriyetona rwose waraye ukorewe iyicarubozo dore ko yatwikiwe na bagenzi be hariya mu mujyi wa Goma ku mugoroba w'ejo bakamutwika by'agashinyaguro mu maso y'imbaga y'abantu benshi bari bateraniye aho ngaho mu by'ukuri uyu nguyu rero akaba yazize ko nawe ari umwe mu basirikare ba FRDC ariko nanone bo mu bwoko bw'abatutsi aba rero nk'uko twakunze kugenda tubigarukaho bakunze gukemangwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zigakunda kubatoteza zirabatoteza ndetse zikarangira zinabishe urw'agashinyaguro n'amakuru menshi cyane dufite muri iki gitondo amakuru tugiye kugenda dukomeza cyane cyane twibanda kubikomeza kuvugwa hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko twatwaye basezeranyije gatanu kuri gatanu rero reka mbanze mbahe ikaze muri aya makuru
mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info. Amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info rero byibanda kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hagati y'imirwano ikomeye cyane n'imirwano ikomeje guhuza ingabo z'iki gihugu FARDC. Mu byukuri nk'uko byakomeje kugenda bigaragara, izi ngabo zifite abafatanyabikorwa benshi, zifatanya n'igisirikare cya Repubulika y'u Burundi, zigafatanya na FDLR, zigafatanya na Wazalendo, zigafatanya n'imitwe myinshi itandukanye hara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tutibagiwe n'abacancuro b'abazungu baje gutanga umusada kuri iki gihugu. Rero mu byukuri aba bose bagenda bashaka cyangwa se bahigwa bukware umutwe nyeshyamba M23 mu birindiro bitandukanye ugiye ufite wigaruriye, dore ko rwose uyu mutwe nawo ukomeje kugenda werekana ubushongore n'ubukaka hariya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bisa nkaho rwose ingabo za leta ya Kongo FARDC zikomeza kugenda zitsindwa uruheno cyangwa se zigenda zisa nk'izamanika amaboko mu byukuri, bitewe n'uko ingabo za M23 zikomeza kugira gutya, zikaba domina, zikagenda zibakura mu bice bimwe na bimwe zikongera zikahisubiza. Na makuru menshi rero mfite rwose, ngira ngo nihuse cyane amakuru nayahera kuri iyi nkuru ivuga ko rwose abanyeshuri n'abanyeshuri bagize gutya rero benshi cyane bagera mu bihumbi bigera hafi muri 2000. Abangaba rero bakaba bagize gutya bajoininga igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko abangaba baturuka mu gace ka Kisangani ndetse na Goma. Mu byukuri aba bagize gutya rero bagaragaza ko rwose ngo bashaka kujoininga ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi bakaba bashaka kugira ngo barinde ubutaka bw'igihugu cyabo. Ibi rero byatumye ababiswe abapatriote rwose bagira gutya berekezwa hariya muri shopo rero muri Bengamisa. Aha ngaha rero niho hari ikigo cy'ubutore cyangwa se ikigo bari gutorezwamo kugira ngo babe bavamo abaparakomando mu gihe cy'ukwezi kumwe, hanyuma ubundi bahabwe ibikoresho birimo imyambaro ya gisirikare, imbunda ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare muri rusange, hanyuma ubundi rero bagire batya berekeze ku rugamba hariya ku kibuga cy'imirwano ngo babe bajya guhangana n'umutwe w'inyeshyamba wa M23. Mu ijambo ry'imbwirwa ruhamwe bagejejweho na Ministre Muhindo Nzangi rero niwe wari urimo akangurira runo rubyiruko rwagize gutya rugafata icyemezo cyo kugira ngo rujye gufata amasomo ya gisirikare kugira ngo ruzaze guhangana n'inyeshyamba za M23. Uyu mugabo yahamagariye n'undi rubyiruko rutaraza kuba rwafata icyemezo, hanyuma narwo rukagira gutya rukaza muri aya mahugurwa, bakaba benshi cyane, bakaba ibihumbi byinshi cyane by'abasirikare, dore yuko ngo bazatozwa mu gihe cy'ukwezi kumwe, bagahabwa amahugurwa agendanye na gisirikare, hanyuma bagahabwa ibikoresho mu gihe cy'ukwezi kumwe, ubundi bagahita bagenda bakajoininga ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko umutwe wabo witwa Wazalendo. Aba bazajoininga Wazalendo ndetse n'igisirikare cya Kongo nk'uko byakomeje gutangazwa na Ministre Muhindo Nzangi. Rero ni amakuru akomeye cyane, icyo cyamaze kujya hanze cyangwa se cyagaragaye n'uko rwose babyitabiriye ku bwinshi, bari umubare munini cyane nk'uko byakomeje kugenda bigaragara ku mafoto n'amavideo atandukanye, hamaze kwitabira ababarirwa mu bihumbi. Mu byukuri ni benshi, ni urubyiruko rwinshi cyane, kandi bakaba bakomeje guhamagarira n'abandi bakiri inyuma bagomba kuba baza bakajoininga ino myitozo cyangwa se aya mahugurwa ya gisirikare igihe cy'ukwezi kumwe gusa. Mu byukuri hanyuma ubundi ngo bakaba bamaze kuba batoye babaye abajeshi, abaparakomando, ubundi bakajoininga Wazalendo bakajya ku rugamba guhangana n'inyeshyamba za M23, nk'uko uyu mugabo yakomeje kugenda abitangaza mu byukuri n'amakuru aba agenda akomeza kandi anakomeye. Naho umutwa M23 wemeje bidasubirwaho bidakuka ko rwose wamaze kwakira mu ngabo zabo Lieutenant Colonel, uyu akaba ari Lieutenant Colonel wo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Mu byukuri ni nyuma yuko uyu mugabo yagize gutya agahunga amabi akomeje gukorwa n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu
guhohotera abaturage ndetse cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi ndetse abavuga ururimi rw'ikinyarwanda hariya mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Nkuko Perezida wa M23 Bertrand Bisimwa uyobora uyu mutwe mu ishami rya politiki akaba yagize gutya rero ku munsi w'ejo ku itariki ya 9 ku mugoroba rwose mu masaha y'ijoro agera gutya rero yemeza ko aribwo uwitwa Colonel Yusto Kanyove, yes, ni Yusto Kanyove ngo yagize atya agahunga ingabo za Repubulika ya Kongo cyangwa se Demokarasi ya Kongo azihunga mu byukuri ahungira mu mutwe nyeshyamba M23 ngo ni mu gihe yari amaze igihe kinini cyane akangishwa yuko azicwa cyangwa se azagirirwa nabi. Ibi ngibi rero uyu muyobozi wa M23 akaba yarabyanditse mu itangazo cyangwa se mu butumwa bugufi yanyujije ku rukuta rwa X agira ati rwose Lieutenant Colonel Yusto Kanyove wo muri regime ya FARDC y'1,333 ifite ibirindiro ikibirizi uyu munsi yiyunze kuri M23 bidasubirwaho akaba yahunze gukangishwa urupfu urwango ndetse n'itotezwa abasirikare b'abatutsi bahura naryo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo arizo zizwi ku izina rya FARDC nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Mu by'ukuri rero ihunga ry'uyu musirikare ryahuriranye n'urupfu nk'uko rero nakomeje kubigaruka mu makuru yacu. Ni umusirikare nanone akaba we yarafite ipeti rya kapiteni akaba yitwa Rukatura. Uyu mu kapiteni rero Rukatura we ku munsi w'ejo nawe nk'uko byakomeje kugenda bicaracara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amafoto ndetse n'amavideo akaba yarishwe urupfu rw'agashinyaguro ku mugoroba rwose akicirwa hariya mu mujyi wa Goma yishwe nabi cyane ababajwe mu by'ukuri. M23 rivuga ko uyu mu ofisiye muto rwose yatwitswe ku mugaragaro n'ubundi amashusho yakomeje kugenda abigaragaza ko yahondaguwe hanyuma agatwikishwa amapine y'imodoka. Mu by'ukuri rero mu by'ukuri bakomeje gutangaza ko ibingibi bikomeje kugenda bikorerwa abasirikare babarizwa mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi. Hanyuma rero ikagaragaza kandi ko rwose byabaye ari igisebo kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubuyobozi bwayo cyangwa se ubuyobozi bwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Mu by'ukuri nk'uko M23 yakomeje kugenda ibitangaza. Amakuru ni menshi cyane. Niba ari ubwa mbere waba ugeze kuri iyi chaîne yacu ya YouTube Kigali Info wakora subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro tuba twabateguriye kandi tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mu by'ukuri rero nanone uyu ni umuyobozi wa M23 akaba ari Bertrand Bisimwa mu itangazo yagize gutya rero akagira gutya akanyuza ku rukuta rwa X yahamagariye itangazamakuru ryo mu gihugu imbere hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri kandi ahamagara ibitangazamakuru mpuzamahanga ataginga ibitangazamakuru byo mu gihugu imbere nka Radio Okapi, Top Congo FM, RTNC National, ini radio cyangwa se televiziyo y'igihugu cya Kongo, ahamagarira ibinyamakuru mpuzamahanga RFI Afrique, RFI Swahili, VOA Africa, BBC n'ibindi bitangazamakuru mpuzamahanga ko bigomba kurwanya iterabwoba ry'ubutegetsi bwa Kinshasa cyangwa se ubutegetsi bwa Tshisekedi mu by'ukuri. Kandi agakomeza avuga ko rwose bagomba kubikora bakabirwanya ku mugaragaro bakarwanya ibikorwa by'ubwicanyi bikomeje gukorerwa abantu batoranyijwe cyangwa se ubwoko bumwe bw'abatutsi bwa hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikaba bikomeje gukorerwa mu burasirazuba bw'iki gihugu mu by'ukuri bigakorwa ku mbaraga za bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nk'uko umuyobozi wa M23 yakomeje kugenda abitangaza mu makuru yakomeje kugenda anyuza ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane X rwahoze rwitwa Twitter. Mu by'ukuri ni amakuru menshi rero
namakuru tuba tubafitiye ni amakuru abagenda yibanda hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Mu by'ukuri akomeza kugenda agaruka ku mirwano, intambara, akajagari gakomeje kugaragara mu burasirazuba bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Reka nkubwire ko rero amakuru yo abari menshi, amakuru abari menshi mu by'ukuri turaza kuza kugaruka tubabwira update kuba kubiba bigezweho mu mirwano ikomeje guhuza ingabo z'iki gihugu mu by'ukuri. Reka mbashimire mwese mwahisemo kujya mubana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba twagiye tubegeranye za nk'itsinda rigari rya Kigali Info, hanyuma nanjye nkaza nihuta nyabagezaho mu by'ukuri. Reka mbashimire kandi mukomeze kugira amahoro y'Imana. Bye. Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mwe mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info tugenda tubagezaho 5/5. Ni amakuru abakomeye cyane, ni amakuru abagenda atugeraho natwe tukihuta tugira ngo tuyabagezeho. Aya makuru yacu aba yagiranyijwe n'itsinda rigari rya Kigali Info. Amakuru yacu kandi yibanda kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyane cyane mu mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza igisirikare cya Leta ya Congo FARDC, ariko kitari cyonyine gifite abafatanyabikorwa benshi batandukanye, aho rero bahanganye n'inyeshyamba za M23. Ingabo za Leta ya Congo kuri uyu munsi nkuko byatambutse mu makuru yacu zongeye kugaba ibitero bikomeye cyane ku mutwe w'inyeshyamba M23. Ariko icyo nakubwira nuko ngiye kukubwira byinshi ku mirwano yabyutse iba cyane muri iki gitondo kugeza ku masaha tugezemo y'umugoroba, rwose uko imirwano yaramutse ndetse nuko yiriwe nuko ihagaze. Ubu ngubu ngiye kuza nkubwira ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zatangiye kwigamba ko zishobora kuba zivuganye abasirikare benshi babarirwa mu magana b'umutwe wa M23. Ibi ngibi byakomeje gusakara ndetse no gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga ubwo hakomeje kugenda hagaragara abasirikare ba FARDC bifotoreza ahantu inyuma yabo bigaragara ko hari imirambo myinshi cyane y'abasirikare baharambitse cyangwa se baharyamye. Mu by'ukuri ayo mafoto yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga ari nako bikomeza kugenda bihwihwiswa ko bishobora kuba ari za ndege za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo za Sukhoi Su-25 ndetse na za heli ko butaza byutse zimisha urufaya rw'amasasu ku nyeshyamba za M23, anako ziminjira ibisasu bya kabombo biremereye mu bice biherereyemo abaturage hariya rwose mu bice byasa. Kereka nkubwira ko ari amakuru akomeye cyane rero iyi mirwano yasakiranyije zino ngabo za M23 muri kirori rwe hafi ya Sake, nuko iyi mirwano mu by'ukuri bigaragara ko yaguyemo abantu benshi. Ariko nanone ntago ari ayo makuru gusa ndibuze kukubwira ko ndaza kukubwira kandi ko mu by'ukuri byarangiye rwose M23 igize gutya igasubizayo ibyo bitero by'indege bya kabumu byari byayigabweho, hanyuma ikaza no kugira ubushobozi bwo gufata agace ka Karenga rwose hariya mu mujyi wa Sake, hafi n'umujyi wa Sake, nibyo ni hafi n'umujyi wa Sake. Ni ingabo za M23 zigize gutya mu mirwano yabyutse ikomeye cyane birangiye zigaruriye ako gace nkuko ndaza kuza tukagenda tubirebera hamwe uko byagenze operation yose uko yatangiye kuva mu gitondo kugeza kuri aya masaha. Ni ibintu bikomeye cyane, na makuru menshi dufite akurikiranye n'uru rugamba rwahereye mu gitondo kugeza muri aka kanya. Mu by'ukuri ngiye kubabwira rero ko nanone ingabo za Repubulika y'u Burundi nazo zagize gutya binyuze ku muvugizi wazo zigata hanze itangazo zikarishyira ku mugaragaro n'itangazo rigeneye abanyamakuru. Itangazo rero rigenewe abanyamakuru mu by'ukuri ryagaragaje ko ingabo z'u Burundi zimaze ngo kurambirwa agasomborotso k'ingabo za M23, ndetse muri iri tangazo bakavuga ko rwose nibikomeza gutyo batazakomeza kubyihanganira. Ni amakuru menshi mfite muri uyu mugoroba, ni amakuru ngiye kubagezaho menshi cyane, ni amakuru twabakusanyirije twifashishije imboni zacu ziherereye hariya ku kibuga cy'imirwano. Ku kibuga cy'imirwano rero amakuru dufite ni menshi, ndaza kuza kukubwira ko rwose Kisangani ubu ngubu tuvugana yamaze kwakira urubyiruko rw'abanyeshuri bavuye mu mashuri bagera kuri 83, ariko nanone hakaba bategerejwe abandi benshi cyane bagera kuri 32.
abangaba rero aba banyeshuri bakaba bafashe icyemezo ngo cyo kujya mu myitozo ya gisirikare hari muri Kisangani. Imodoka za guverinoma akaba arizo zabakuye mu mujyi wa Goma ziberekeza muri Kisangani. Ni ku munsi weje nibwo aba banyeshuri bafataga icyemezo cyo kujya gutangira imyitozo ya gisirikare, aho ngo bafite intego yo kuza kurinda umutekano w'igihugu cyabo ndetse n'ubusugire bw'igihugu cyabo ngo cyane cyane mu burasirazuba bw'iki gihugu. Na makuru buze kurebera hamwe mu byukuri na makuru yakwirakwiye kandi na makuru yamaze gutangazwa n'ibitangazamakuru byahara muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Na makuru akomeje kugenda za kuri page z'imbere. Naho twihuse cyane ngira ngo amakuru yo ni menshi, amakuru ni menshi cyane, amakuru ni menshi nyuma yaho imirwano yabyutse ikaze kandi itoroshye ikomeye cyane. Ni imirwano bivuga ko indege za Sukhoi ndetse na za helikopter zabyutse zisuka ibisasu biremereye ku nyeshyamba za M23 hariya muri Kirori rwe, nyuma yuko M23 ku munsi weje yari yigaruriye ako gace. Hanyuma guhera mu isa sita z'ijoro cyangwa se mu rukerera rw'uyu munsi, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri kumwe n'abafatanyabikorwa bayo FDLR ndetse ubwo ni ingabo zabo FRDC zafatanyije na FDLR na Wazalendo n'abacancuro bagabye ibitero bikomeye cyane kuri Kirori rwe rwose. Hanyuma ibi bitero rero bikaba byaje gusiga rwose indege imwe ya FRDC igize gutya iraraswa rwose iza no guhananuka yikubita hasi nkuko twahoze tubivuga. Ariko nanone na za Sukhoi nazo zaje zirasana igihunga gikomeye cyane nyuma yuko M23 yari imaze kurasa ikibombe kuri iyo helikopter. Kandi reka nkwibutse ko M23 ibibunda bya kabombo iri gukoresha ishaka guhanwa zino ndege ari zimwe muri za mbunda cyangwa se muri bya bikoresho bikomeye cyane izi ngabo zambuye ingabo za leta FRDC mu minsi yatambutse, nkuko twakomezaga kugenda tubigarukaho mu makuru yacu yagiye atambuka. Na makuru rero icyo nakubwira nuko iyi mirwano kuri isaha tugezeho, imirwano irangiye cyangwa se amasaha tugezemo nuko M23 yabashije kurinda Kirori rwe ndetse aka gace ibasha no kukagumana, ibasha gukomeza kugakontrola mu byukuri n'ubu karacyari mu maboko ya M23. Ariko nanone si ibyo gusa, kuko M23 yageze gutya rero iba ahubwo iratatse cyane bituma igira gutya yigarurira n'akandi gace ka Karenga. Aka gace rero akaba ari agace kegereye hafi neza neza n'umujyi wa Sake. Aka gace ka Karenga rero M23 ikaba yakigaruriye muri iyo mirwano yabyutse ihanganishije umutwe w'inyeshyamba wa M23 birangira wigaruriye Karenga. Rero ni mu gihe hayamaze iminsi ako gace n'ubundi kabarizwagamo ingabo za leta FRDC zifatanyije na FDLR, ndetse hakaba kandi hari n'agace kagenzurwaga na batayo y'ingabo z'Abarundi zari ziherereye muri ako gace. Ibi rero byabaye nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabereye mu gace ka Kibati, ndetse iyi mirwano ikaba yaje no kuba yasiga indege zari ziri kwifashishwa n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zigize gutya zikaraswaho, nkuko nabivuze haruguru zikaraswaho ibibombe biremereye byarashweho n'ingabo za M23. Naho Karenga rero ni agace ubundi kari gasanzwe kabarizwa nako ni agace gasanzwe kabarizwa muri Bwiza, ni muri Bwiza. Hanyuma rero kakaba kari kamaze iminsi rero kagira gutya kibasiwe n'ibibombe byari biremerewe n'undi byoherezwaga n'ingabo za leta ya Kongo FRDC. Hanyuma kuri uyu munsi rero M23 mu mirwano yabyutse ihanganishije ingabo za leta muri ako gace zikaba zagize gutya rwose zikakisubiza mu buryo bukomeye cyane. Ni ibintu bikomeye cyane kuko amakuru yakomeje kuvuga yuko M23 atari ako gace yigaruriye gusa mu byukuri, kubera ko izi ngabo za M23 ngo zishobora kuba zakoresheje imbaraga z'umurengera, imbaraga nyinshi cyane kugira ngo zibashe kuba zatsimbura izi ngabo za leta zari zabagabyeho igitero zikoresheje imbaraga zo ku butaka ndetse n'imbaraga zo mu kirere icyarimwe. Uko indege zagendaga zimanura ibisasu mu kirere zinyuze iyo mu kirere, ni nako Wazalendo FDLR ndetse na FARDC nazo zari zaciye ku butaka ariko zikomeza kugenda zibombarida zititaye ku baturage b'abasivile, kubera ko ntago babashaga kugenda barobanura mu byukuri nk'uko amakuru akomeza kugenda
abitangaza ngayo nguko rero iby'imirwano yabyutse ishyamiranyije zino ngabo kuva mu gitondo reka anze nkomereza ku itangazo rikomeye cyane itangazo rikomeye cyane rishyizwe hanze n'igisirikare cy'u Burundi n'igisirikare cy'u Burundi kigize gutya rero gishyira hanze itangazo mu byukuri ni itangazo ryashyizweho umukono na Colonel Biyereke Floribert rero uyu nguyu akaba ari umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi akaba yatangaje ko ingabo z'u Burundi zitazabasha gukomeza kwihanganira agasomborutso k'ingabo za M23 mu byukuri ibi ngibi yabivuze ahereye kukuba ingabo z'u Burundi ziri mu butumwa bw'amahoro bwa EAC mu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo ubugira kabiri kose zajye muriwe ibiribwa hanyuma imodoka z'abagazi bigemuye mu byukuri ngo M23 igashyiraho bariyeri mu mihanda ndetse ngo bigatuma M23 ibana ku buryo abo basirikare b'u Burundi bari muri ako gace ngo batabashaga kugerwaho n'ibyo babaga bagemuriye rero igisirikare cy'u Burundi cyavuze ko ibi byabaye ku nshuro ebyiri zose zikurikiranya imodoka zabaga zigemuriye abasirikare babo ibyo babagemuriye ntibibagereho kandi ngo imihanda yafunzwe na M23 ibi ngibi rero igisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyasohoye itangazo kiyamiriza ingabo za M23 tuko nizikomeza gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo u Burundi nabwo butazakomeza kubyihanganira dore yuko muri iryo tangazo bwatangaje ko rwose bwagerageje gukomunikana cyangwa se gukontakta abakuriye ingabo za EAC ziri hari mu butumwa bw'amahoro ariko mu byukuri ngo ntacyo babikozeho bityo rero ingabo z'u Burundi zikaba zatangaje ko rwose zitazakomeza kwihanganira ibyo bikorwa by'umutwe wa M23 zikavuga ko nibyongera kuba zizakora uko igisirikare cyabo kizaba cyabigenye mu byukuri n'amakuru akomeye amakuru aba yatumakomeje kugenda mbikubwira gatanu kuri gatanu mu byukuri yaganisha no ku yindi ngingo tugiye kugenda tuyaganisha ku zindi ngingo zitandukanye mu byukuri aho tugiye kubabwira itangazo ryashyizwe hanze mu kanya gatoya rishyirwa hanze n'umwe mu badepite hari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akaba amaze gutangaza ko rwose mu by'ukuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikwiye kujya mu mishyikirano n'umutwa M23 mu maguru mashya kubera ko rwose inzira karengane zikomeje kugenda zihagwa ari nyinshi nkuko babitangaje rero umudepite akaba yamaze gusaba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko hakoreshwa inzira za politike kugira ngo ubusugire cyangwa se ubuzima bw'abantu bukomeze gusugira mu byukuri nkuko bakomeje kugenda babitangaza ni itangazo rero bashyize ahagaragara mu masaha make ya ashize rwose naho kubigendanye n'ikinyamakuru hari actualite.cd cyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nacyo kikaba cyatangaje ko urubyiruko rw'abanyeshuri bagera kuri 50 barenga bamaze kugera mu kigo cya gisirikare hari ikisangane abangaba rero bakaba baharaye mu by'ukuri ngo bakaba baharaye bahageze mu rwego rwo gutangira imyitozo batangije uyu munsi mu by'ukuri ntago baratangaza amakuru menshi ariko batangaje ko mu by'ukuri hamagarira n'urundi rubyiruko kuba rwaza rukaba joining bagatangira iyo myitozo ngo bazamaramo igihe cy'ukwezi kumwe hanyuma iyo yuko kwezi bagahita babaye abasirikare buzuye mu byukuri aho ngo bazahita berekeza ku kibuga cy'imirwano kujya guhangana n'inyeshyamba za M23 ngo no kurinda ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkuko icyo kinyamakuru cyo muri Kongo cyakomeje kugenda kibitangaza mu makuru cyakomeje kugenda gishyira hanze reka mbibutse ko iyi ngiyi ni Kigali Info ni amakuru tuba twabegeranyirije amakuru tuba twakusanyije twifashishije itsinda rigari rya Kigali Info cyane cyane imboni zacu ziba ziri hariya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho ziba zigenda zidukusanyiriza amakuru ku byerekeye imirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za leta FARDC n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye barimo FDLR Nyatura Mayimayi n'abacancuro b'abazungu abangaba rero bose bakaba bakomeje guhangana no guhiga bukware umutwe w'inyeshyamba M23 ariko uyu mutwe utaboroheye nkuko nabivuze haruguru nkuko mu mirwano bayishojeho uyu munsi rwose byarangiye ahubwo
uyu mutwe ubirukankanye bagakwira imishwaro ibi byaje no kuba byatuma M23 yigarurira agasozi ka Karenga hafi n'umujyi wa Sake na makuru rero akomeye cyane amakuru abakomeje kugenda atugeraho cyane cyane aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkuko twabasezeranyije natwe tukihuta kugira ngo tuyabagezeho 5-5 reka mbashimire mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info niba ari ubwa mbere wabugeze kuri channel yacu ya YouTube wakanda subscribe ndetse ugakanda no kukazogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubegeranyiriza bizajya bikugeraho mu bambere mu gihe duteretseho video uje uhita ubona notification ikubwira ko update amakuru agezweho yamaze kuba yagera kuri uru rubuga dore ko mba nabikubwiye rwose ko amakuru yacu muri iki gihe twibanda kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane ku mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo z'iki gihugu ndetse n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 ndabashimiye mwese bye.